Miss. Ni urukundo. Urambaza ngo umeze neza, nawe uri kubibona. Wari wabona umuntu uzi ko ari nko kubaza padiri nka divayi, kandi n'ubundi ubizi neza. Oya, uzajya urakara bigeza aho. Umva, kamubwiza ukuri, sibyo? Uribuka mu sister utuye hariya hepfo, uriya nzu y'umutuku? Wa wundi w'agasine mukunda. Muremure ukuntu. Ndamukunda byataye. Sérieux? N'umutima wanjye wose mariyemo neza neza. Ahubwo mwino minsi ndashaka gutera ivi, mwana. Sinzi niba uzaba uhari ukanshyigikira, simbizi niba byakunda. Bitewe n'ukuntu nagukundaga nanjye, nuko nta mukobwa witeretera, nashakaga kukubwira ko twakundana, none kuva ugiye gutera ivi, singuciye intege. Uri sérieux? Mhm. Shangiye ngufata nka mushiki wanjye kandi urabizi, sibyo? Mushiki wawe? Cyane pe. Nyasha, nawe ntabwo ujya ugabanya, ntukambwire gutyo. Gusa tubiharire Imana, sibyo? Mu minsi iri buze, nizere ko uzaza ugahagarara mu cyiciro, mu mwanya wa mushiki wanjye, ukamubwiza ukuri, sibyo? Tuzongera tubone, sibyo? Sawa nyine, tumuka ntari uzampamagara umbwire icyo gikwe cyawe aho kigereye. Nta kibazo, nta kibazo. Andika ibirenge wanjye, ugiye gutera ivi. Undi se gutera ivi ni ibiki? Sha, genda nyine uzabikore ntuwese ko. Ariko sha, nubwo nawe nkubwiye ngo naragukunda, ntabwo nagukunda, areka uburebure se. Nubwo ambwiye ngo uwo mukobwa, nta nubwo nzi ko ibyo bintu ambwiye byashoboka pe, ariko ni Imana ifashije byakwanga. Gutera ivi gusa, umuntu wereshya kuri afite amafaranga angana iki? Ah. Nimba ari uko niriwe. Bagiye kukubwira Sezibirwa aje gushaka yakubuze. Mana, ko Umutima naniwe nturi cyane hamwe. Se ubu turahurira Aje hehe? ambwira ati nimubona mubwire ati ugerageze mubonane. Tubonane? Mubonane bitarenze, mbese ngo ntumubangamire. Ngo uyu munsi tubonane? Mm. Uyu munsi? Uyu munsi. Useka, aribwo mvuye ku ishuri nananiwe. Uyihangane rwose, wihangane. Kandi Sezibera, ukuntu njye mbona kureba, ntabwo ukwiye kumubangamira. Nizere ko atakoye. Yanako ariko. Ubwo se papa yabimisha? We ntabwo yakoye, ariko azaba. Ahubwo iyi minsi mikuru bapfa kuroha inka uko babonye, ntibazi ko inka ari itungo. Si ubu akambanza mubona uri kuvuga undi mugenzi, njyewe neretse muramu wawe, ubu mugenzi w'uwo mukobwa navuga gutya. Uvuze muramu? Muramu wawe. Mu? Muramu wawe. Muki? Nakubwiye ngo muramu wawe. Muramu? Muramu wawe nyine. Ijambo muramu uzi icyo ari cyo? Nimba ari uko utize, Ese uzabwire njyewe papa waranareze cyangwa- akagusubiza ku ishuri. Njye ndi marine. Uzabwire papa agusubize ku ishuri, muramu. Ese yanze kungura bogisi ariko ntazansubiza ku ishuri? Uzayigurire, uri umwana se utakigurira? Ese ko Bogisi. mwamujije kurenga igipangu, nzayakorera he ayo kugura bogisi? Ayo biba mama se wirirwa ugurisha abakobwa uyashyira hehe? Urakwita undi mwana. Ariko bro, umaze kwigira nabi muri iyi minsi, usigaye unkingira, usigaye wifata ugafata abantu ngo urabankingira. Basi kamubwiye, ndakwinginze, dore randa utansabye imbabazi. Uragira ngo ejo uzagende ubibwire Emi ngo muramu yawe? Aya ntabyo namubwira, si bambujije. Uzambabarire uceceke, n'ibyo uzagire gutya. Nzaceceka. Uzagire. Nzaceceka, ariko uzanguza amafaranga ngure bogisi, uzanguza amafaranga. Amafaranga 700, nzahita nkongeraho na turuwasi Okay. yo kujya kugura udukingirizo. Uradushaka se? Nasi nzadukoresha, ariko nta n'umuntu ukeka. Uduki? Keka ninjya gukoresha muramukazi wawe nyine. Uduki? Udukingirizo. Udu? Prudence, udukingirizo. Udu? Udukingirizo cyangwa prudence. Warangiza ngo Seziberwa, ngo ubwo nawe nuko ameze nkawe, gusaba prudence barametero ufite rimwe, ubusa urareba ungana uti. Undi mwana. Ushaka ko nitaba undi mwana? Nyine we kuko aragushaka, no sinabwirwa n'ikindi, mba ari na business. Basi se ajya kugurira n'akabombo? Kabanza nkubaze, ni umusirikare? Wabonye ukuntu aba? Wabonye ukuntu aba yagize gute? Yambaye, wabibonye? Eh. Yambaye neza se? Usibye ibikorwa nkamwe aba yariteje. Sha, reka nkubwire, none ugiye kubona indi bonsi igiye kuza mu rugo. Okay, zimbwiye nyine, we jya uzima. Bajye baza wowe ubabwire bagushakire n'agapira. Earlier we realized this. Basi byijya no se, reba akureba ukuntu mba ameze, sibyo? Uzi ko wa musaza mbika mu ipantaro adarwa kubyuka. Nta mwana mbona. Ngiye kugupasa ibyana, nawe uzambikira iki? Ibanga. Uribike he? Mu nda. Mu nda? Ubwo se ndineye? Uzabike mu Ndineye ahubwo Usigaye unywa itabi wacana. Ngiye ko mbanze nkubwire, ubwonko bwanjye nibwo nzi mbitse ikintu. Bro, ariko turi ibanga inshuti. ryanjye nzarishyira ku ntuza, ku bwonko. Bro, turikundanira. Turikundana. Uziyaceceke, ntuzabibwire Emi. N'undi muhungu wese uzajya uza mu rugo ukumbaza, umubwira ati arahari. Papa. Nta papa nawe uzaceceke rero, turi kumwe. Sawa. Duhurire mu rugo. Sawa. Rero anshaka ubuse ko nabeshyemo ko mukunda Seziberwa, nimba nshaka kuko bizagenda gutya. Ariko papa akunda Seziberwa gusa, Seziberwa agira amafaranga pe. Emmanuel, are you telling me the truth? Ya, ikizaba nzacyakira, nakunda. Ndakwinginze ngo mbashe kuhamagarira uruhande. Ni ukuri Imana, nshaka ko uriya mukobwa ibyo ngiye gutera ntaza gusiba imbere yawe. Ndakwinginze ngo icyubahiro leta yamaye n'icyubahiro wamaye ubashe kukigaragaza muri aka kanya. Mukoreye surprise, ndakwinginze ngo ize kugenda neza, amen. Sha umva ko bagira ngo iki ngaho aze kwanga. Mbaza si nguriya se John, nguriya namubonye, nguriya yaje. Uriya mukobwa ndaza kumubona ra. Hasi ntiyo namuhamagara ubu ngubu, ntabwo ari mu nzu aho twahuriye. Kanze muhamagare numve ukuntu ibintu bimeze fresh. Kiriya cyansigaye nkemera, ariko ibihuha ndi kumva buriya nibyo ra, cyangwa se ni ibya nyabyo. Nkaya. Emmanuel, are you telling me the Katari gufata phone VPC, gahunda ze ni izihe z'umunsi? Kamwereka mwongere mwicishemo. Halo? Numva se wirakaje uyu munsi? Umeze neza? Chérie, ndumva noneho nkukumbuye bya hatari. Niyo mpamvu njye nyirimbwa ntajya nirarira, ndagukumbuye pe. Uri tayari se? Sanga kuri cya gikuta cy'abangeragere niho mpagaze, ndumva nkukumbuye bya hatari. Welcome, welcome kabisa. Shayewana ngwena ngwena ngwena. Ibyo gutunga abashari 100 nkagira iyi telefone, ubundi wowe wumva nta soni? Niba mfite chérie ngo ni umusirikare, mfite chérie ngo ni niba yarambwiye ngo nimba ari colonel, nimba ari iki, nangiza ngatunga telefone kandi igasakuza amatwi. Ese waba wumva ibyara zanjye zizakura muri aya matike? Ko witonganya? Ya, ntabwo ni byiza pe. Acuri keza noneho kabisa. Yewe, wabonye ukuntu nabaye noneho? Wabaye mwiza se? Nabaye mwiza cyane. Ngo bigerageze utume nseka ndebe ko nimba wabaye mwiza. Urakabaho umukobwa mwiza nkawe. Ewa, ni umukobwa mwiza ufite amaso y'inyana meza agenda atambuka. Yo yo yo, nyegera numva ukuntu ugenda ucumbagira. Urakagira igihugu cyiza gifite ibituza bitateka. Uri umukobwa mwiza Muri kweri. Kigali byo bituma naba muremure. Mbega umukobwa. Nk'uyu nguyu numvaga ngo bagiye Yo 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 yo. Ewe. Uzi ko wampobeye nkabura amagambo mvuga? Wumiwe se? No, ndumva numiwe. Uzi ko wampobeye nacecetse mbura amagambo. Ariko kwenda ishobora mfite ikibazo. Ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo. Ikibazo shit. Ufite ikihe kibazo se pe? Mfite ikibazo kandi gikomeye. Kimeze gute? Ase wambwije ukuri. Ubu kumpobere kose uburyarya. Emi, ndagukunda. Umusaza wa mupfa iki? Musaza wanjye? Uriya musaza wanjye, umufashe kuri yuko umureba, ukamugurira icupa rimwe ry'agapeti, ukamuha n'igipasi cy'umukobwa. Nta kintu yagikoraho, ni ukukivugisha gusa nyine akishimisha. Ijwi ry'umukobwa riramushimisha, akubwira uko ndi, akongeraho n'ibindi. Mbega ari nk'aba bandi bumva byinshi bakavuga bikeya. Oya, nari nkubeshye ko wari wikirije. Umve nkubwire, vuga make sinkurana, urabizi musaza we nta kintu umupfa. Turagira. Umuntu mufitanye ubukwe ninde? Mbwiza ukuri. Ariko mana! No, mbwiza ukuri, nicyo nshaka, ndashaka ukuri konyine mpita nigendera. Emi, naba mfite umuntu dufitanye ubukwe, njye nkaba nkuri imbere? Ako Emi, ubona ubwiza ufite ukagira ngo ufite ikofi. Iyi Se telefone basi. yavuye he? Ninkuzane telefone, ariko amanyanga ufite ngiyi. Reka nkubwise ukuri. Nyiguhe. Reka nkubwise ukuri. Ninkuzane telefone. Warabibonye nawe ko inzara zanjye zabangamiwe kubera aka gatelefone bakambika. Mwakira, urayishaka se? Ndayishaka cyane. Wikuta kuyifata uze kunshaka nyiguhe. Ese turahura ryari ariko? Se Buretse nibi. kugenda. Kuko iyo telefone utangiye gusara se, wisarama, komeza urugendo. Ntukajye wikupa gutya ariko. Ubukwe se ninsaba ibyo ngibyo, nanjye utari kunywa serivisi ziragendana. Okay, nimba ari uguhaha, reka njye guhaha indaya. Ariko ntugashake indaya ifite umugore. Ufite umugore? Uri mwiza, ariko reka ngende, naho uri nta ribi, tuzongera. Nawe bukeye n'ubundi narakubise. Warambeshyaga. Ndakubeshya, ndakubeshya. Allô chérie, uri hehe? Meze neza. Sha, uyu munsi nshaka gukora akantu mu buzima bwawe utazongera kwibagirwa. Ni agaki wanzaniye ya telefone se? Surprise. Ni surprise. This is where you want to use your Amaso mo gake, sibyo? Mbabarira. Mfuka amaso. Amaso, pfuka amaso se, wambabariye amasegonda 2 yonyine. Ko ufashe kuno kuboko se? Oh, nta kibazo, no kuboko nta kibazo. Urafata Pfuka amaso. Hitamo ko urafata. Mbaza si nguriya se do, nguriya namubonye, nguriya yaje. No. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ni ibiki mba mbona? Wango witereshejwe amafi. Chérie, nakubwiye ngo iki? Ibintu bizima fata telefone wawe, ceka kure, tugende. We moco, sha, reka nkubwire, n'undi munsi, undi munsi ntukamenyere ibyo ubonye, sibyo? Ariko reka nkwereke, manze ndahari. Sha, usanze. Ushobora kumara igihe ubana n'umuntu wibwira ko umuzi, nyamara utarigeze umumenya. Buriya ibyo ubona ku muntu n'ibyo aba yashatse kukwereka, naho ibyo adashaka kumenya arabiguhisha. Ni kenshi cyane twihutira kuvuga no gucira abantu imanza, tukabatekerezaho. Ntangane, bibaho. Si gukunda umuntu ukamwimariramo. Abakobwa se ntubazi? Byagushize duheruka kuganira. Kwaba uri kumbwira ngo uzatera ivi, ndakubwira turiya mukobwa wamuretse tukikundanira, nigeraho umuntu ajya urabyanga. Nkubwize ukuri basi. Nk'uko wari wabimbwiye, wanyemerera akanwa ko kwambika? None se wari uyambitse bakayimwambura, si umuntu? Wanyeretse ko uri umuntu urenze cyane bitewe n'imyenda wambara, ndakwihora nca bugufi urigendera. Rero nanjye nabonye uwo umuntu twakundana kandi ufite gahunda ya nyayo. Sawa, nta kibazo. Ubwo ni ikinyereka ko n'ubundi ubonye n'undi wakongera ukamubwira ngo umwambike impeta. Sawa, urakoze sister. Sawa, nyirigendera, wajya urekana n'utuniga tw'utuninja nka turiya.